nawe umwe mu bajya bibaza niba amaradiyo agira taransifo n'atagira taransifo ari amaradiyo amwe, cyangwa se izi ampuri zo mu rugo niba izigira taransifo n'itayigira zikora kimwe. Gusa ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe tumenye ngo ese izi radiyo zitandukaniye, cyangwa se ibyiza byazo ni izihe, ni ibihe, cyangwa se ibibi byazo ni ibihe. Ndagusaba kureba video kugera ku musozi kugira ngo ize kurangira amaze kumenya neza ngo ni iyihe radiyo nziza nkwiriye gutunga, cyangwa se ni iyihe radiyo nziza nkeneye kuba nagura. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, kana subscribe kugira ngo uzajye ubona amasomo yose na uploadinze hano. Nkishyiraho video uzajye uyibona utangire kwiga bigishyushye, kubera ko buriya amasomo ashyushye niyo ya mbere. Kandi ukande like kuri video, ukore na share kubona usevuza mwasangira ubumenyi. Reka dutangire. Ni ukuvuga ngo hano tugira ampuri. Izi ampuri zo mu rugo ziba ziri mu bwoko bubiri. Hari izigira taransifo, hari n'izigira izo twita switched mode power supply. Ziba zimeze reba nk'uko wavuga wenda sharijeri cyangwa se uriya mugozi w'imashini, ni nk'ako kantu kaba karimo nka power supply y'iyo radiyo mu mwanya wa taransifo. Zigira taransifo naho zikagira, ariko n'izikagira nyine ziba ziri aho ngaho gusa. Gusa ariko aya maradiyo n'amaradiyo abiri atandukanye mu mikorere ndetse no mu biciro abagiye atandukanye kandi mu buryo bugaragara. Twagiye ikintu cya mbere hano tugendera wenda kuri output cyangwa se ku musaruro wayo. Mu busanzwe kuri zino ziri ku mafaranga ari hasi, cyangwa se ziri ku giciro kiri hasi wenda munsi y'200. Izi ngizi zigira taransifo nizo radiyo ziba zifite ingufu ziri hejuru, cyangwa se zigira output nini cyane ku buryo nyine uyumva ukumva ati iyi radiyo ivuga neza cyane. Ariko izi ngizi zigira switched mode power supply, cyangwa se zigiramo kariya akabodi kameze nka sharijeri, izo munsi y'amafaranga, munsi y'200, munsi y'100, ziba ari radiyo rwose. Ntago navuga yuko nyine zigira output imbere, ariko ziba ari radiyo nyine numva nyine zifite nyine output, cyangwa se zivuga ariko bidashamaje cyane. Ariko iyo tuzamutse tukajya hejuru y'200, kuzamura wenda muri za 250, 300, 400 gutyo, aho hantu n'amampuri menshi dusangayo nta nubwo abagira transformer. Uba usanga afite ama switched mode power supply, nk'izo twita ama sound bar, izindi twita ama home theaters. Izo zose ntazo zigira transformer by'ukuri, ariko ni radiyo ushobora kuyumva amarira akaza mu maso. Nyine igira ijwi ryiza, riba riri customizable, cyangwa se nyine riba risetinze neza ku buryo nyine amatwi yawe aryumva nyine akumva ni ijwi ryiza cyane. Rero urumva ubwo hano dufite igiciro wenda fatizo, katuvuge ku 200. Ubwo turi kuvuga munsi yayo no hejuru yayo. Rero munsi yayo hano iradiyo nakurekomanda gutunga ni radiyo ifite taransifo. Impamvu ni iyi, nuko nizo radiyo zigira nyine ingufu ziri hejuru mu bijyanye n'amajwi. Nyine ni radiyo ivuga cyane, radiyo ivuga neza nyine ku buryo wumva yuko ari radiyo ivuga nyine mu buryo nyine bukunogeye muri make. Ariko iyi itagira taransifo ikaba iri munsi y'200, akenshi zo ntabwo zinahenze. Uba usanga nyine ziri munsi y'100, za 80, za 50, za 30, biterwa n'ubwoko bwayo cyangwa se na size yayo ibonye. Ariko rwose iri munsi y'amafaranga ikaba itagira taransifo, n'ijwi ryayo ntabwo riba rishamaje. Ukiyibona ukamenya ko idafite taransifo, ntabwo rwose nakurekomanda kuyitunga. Kereka ikintu kimwe gusa, munsi y'amafaranga izitagira taransifo ziba ziri nabyita budget friendly, ziba zihendutse ugereranyije n'izigira taransifo. Kubera ko urugero, niba tubonye wenda iradiyo itagira taransifo ihagaze amafaranga 80,000 by'Abanyarwanda, ugahita ubona n'indi modeli yayo nyine indi iteye nkayo ariko igira taransifo, yandi wayiboneye ku 80,000 by'Amanyarwanda, ariko iyo ngiyo itagira noneho yayo igira taransifo ushobora guhita uyisanga ku 120 by'Amanyarwanda. Urumva diferanse birimo ukuntu iba ari nini cyane, kandi iyo uzifashwa zicuranga zose icyarimwe uhita wumva ko zitandukanye. Iriya igira taransifo ivuga neza cyane kurenza iyi ngiyi itagira taransifo. Urumva hano ikintu cya mbere kitandukanya ni output cyangwa se amajwi yazo. Ikindi kintu ni mu biciro. Ahangaha uhitamo ugendeye wenda ku kintu ukeneye cyane. Ushobora wenda kuba ukeneye radiyo nziza kandi ku mafaranga make, icyo gihe nyine urumva uhitamo izo zose zitagira taransifo. Ariko nazo nubwo ndi kukubwira ngo nyine wumva zidashamaje, ariko ziba ziri radiyo zivuga neza kandi nta ampuri nk'izindi zose. Gusa ariko nanone iyo tugiye ku musaruro uri hejuru cyane, izigira taransifo ziri munsi y'amafaranga nizo ziba ari nziza cyane.
ikindi kintu cyiza wenda cy'izi ngizi zitagira taransifo ariko ziri munsi y'ibihumbi 200 ni uko ni amaradiyo biba byoroshye kuba wayakoresha n'ahantu hatari umuriro w'amashanyarazi. Ushobora kuzikoresha ahantu ufite sisiteme y'imirasire cyangwa se ukoresha amabatiri asanzwe, amabatiri nyine mu rugo nyine ukoresha umuriro w'amabatiri udakoresha w'amashanyarazi asanzwe, kuko akenshi usanga zinafite n'ahantu ucomeka umuriro wa batiri bisanzwe, umuriro wa 12. Urumva rero ni radiyo nziza cyane nanone ushobora kuba wakoresha ahantu hose hagiye hatandukanye. Mu gihe radiyo ikoresha taransifo ni itegeko iba igomba gukoreshwa n'umuriro w'amashanyarazi. Mu gihe udahari ukoresha izo by'imirasire uba ugomba kuyishyiriraho imvata kugira ngo uwo muriro w'imirasire cyangwa se uwo muriro ubitse mu mabatiri ubanze uhinduke AC cyangwa se ubanze uhinduke nk'uyu muriro w'erega y'igituba kugira ngo ubone kuba wawukoresha. Rero urumva nabyo ni ibyo kugenderwaho. Ugomba kureba ngo ese ahantu ndi ngewe hameze gute, ngira umuriro w'amashanyarazi. Usanzwe utawugira, amahitamo meza ni iyi ngiyi itagira taransifo. Wenda ikindi kintu nanone kizitandukanye ni uburyo zikonsoma umuriro. Iyi radiyo taransifo ntuzumve ivuga ngo ugire ngo biri ku busa, n'umuriro nawo irawukonsoma, kuko twabonye ko ziriya taransifo ziba zubatse nk'ubu buryo, taransifo ziba zubatse gutya. Izi taransifo iriya shepu yazo yonyine izemerera kuba zakonsoma umuriro, kubera ko urabona hano hantu insinga ziba zisohoka zikazenguruka gutya zigasubiramo ahangaha. Hano haba hari kuvukira magnetic field, ariko ikaba iri kuvukira mu mwuka, kandi magnetic field ivukiye mu mwuka biba bishoboka neza yuko magnetic field iri buze gutakara itabyaye izindi ngufu ziri busohoke kuri output. Aho twabonye ko muri taransifo tugira urutsinga rumwe, uru nguru urabona rufite imitwe 2, nibwo tugiye kwinjirizaho umuriro. Iyi mitwe 2 tugiye kwinjizaho umuriro ku cyuma kimwe. Uru rutoki rero tufate nk'icyuma, tugatuzana urundi rutsinga tukaruzingiriraho nk'ubu buryo. Nabwo urabona rufite nabwo indi mitwe 2. Uru rwa mbere ni turwinjizaho umuriro nyine, twarwinjizaho umuriro hano positive na negative, cyangwa se ni phase na netre. Ruhita rutangira kubyaramo ingufu za rukuruzi hano muri uru rutoki, kuko uru rutoki twabonye ko ni icyuma. Izo ngufu rero nizo zongera zigahita zibyara umuriro muri runo rutsinga rundi. Kugira ngo none taransifo iba ifite insinga ebyiri ariko zitagize ahantu namwe zihuriye, ahubwo zihujwe n'uko zihana ingufu mu bijyanye nyine binyuze muri magnetic field. Rero iyi taransifo bitewe n'uburyo ziba zubatse, hari uruhande rumwe cyangwa se hari ahantu ubona insinga zisohoka hajya havukira magnetic field, ariko ntizibashe kwinjira muri kiriya cyuma kugira ngo zibyare ingufu cyangwa se zibyare umuriro muri output cyangwa se ku rutsinga rwa kabiri. Ibintu rero bikazemerera kuba zakonsoma umuriro, kuko urumva niba hari magnetic field zivutse kuri wa muriro uri kwinjira, ariko ntizibashe kugera ahantu zibasha kongera kuba zabyara ingufu mu rutsinga rwa kabiri, icyo ni ikibazo. Ari naho nababwiye ngo nigeze kubakorera video ivuga kuri transformer yitwa toroid transformer. Ni transformer imeze gutya nk'ingata. Buriya transformer igira power loss iri hasi, cyangwa se nyine ugutakaza umuriro kwayo biba biri hasi cyane, kuko bitewe n'ukuntu iteye. Urabona hano ho insinga ziba ziriho mu buryo, ziba zigiye nyine zizengurutseho gutya nyine tu. Na hano hariho nyine izindi, niba ari output usanga ziriho gutya. Ariko bitewe n'ukuntu iteye, iyo haramutse hagize ingufu za rukuruzi zivukamo, ingufu zose zivutsemo zibasha gusirikira muri kino cyuma mu buryo buri hejuru, cyangwa se ku kigereranyo kiri hejuru. Urugero niba ushobora gusanga wenda nk'iyi ngiyi wenda magnetic field zavutsemo nka 70%, usanga arizo ziri kujya muri kino cyuma zikabasha kuba zatanga ingufu kuri output. Usanga kuri iyi ngiyi ho ari nka 90% ziri kubasha kuba zasirikira muri kino cyuma zikabasha gutanga ingufu. Ngira ngo itandukaniro ririmo hano ni rinini cyane, hagati ya 70 na 90 urabona harimo itandukaniro rinini cyane. Nibyo bituma rero izi transfo zikoreshwa muri amplifier zacu zimeze gutya, usanga nazo zibasha kuba zakonsoma umuriro mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Bisobanuye ko iyi radio nubwo ifite transformer n'ibyo, ariko bishobora no kuba yakonsoma umuriro. Mu gihe izi ngizi zimeze gutya zirimo kariya kantu kameze nk'agasharijeri, izo rwose ikonsoma ryazo riba riri hasi. Yego zirakonsoma, ariko zo ntabwo zigiye zigira power losses cyangwa se uzikonsoma umuriro cyane mu buryo buri hejuru. Ngira ngo hano mu buryo bw'umuriro urabona yuko iradiyo nziza ni nk'itagira transfo, kubera ko niyo ibasha gukonsoma akariro gakeya. Twajya noneho hejuru y'ibihumbi 200, ahangaha ho ni nyinshi dusangayo nyine aya maradiyo mu rugo amenshi ari hejuru y'aya mafaranga, dusanga nta transfo agira, dusanga bibereyemo nyine izi power supply. Ariko ntabwo ntukajya wumva izi power supply ngo wumve nyine ngo ahantu hose ngo nimbi, kuko izi radiyo nizo no ku isi muri rusange nizo radiyo
nziza nyine ziri kuri level yo hejuru cyangwa se ziri high class. Niba wifuza gutunga iradiyo, fata 700 nkwereke. Dushake iradiyo nziza, iradiyo ivuga neza cyane, iradiyo ya radiyo nyine ushyira mu rugo ukavuga ati naguze sound system cyangwa se hi-fi system. Ni ukuvuga ngo aha ngaha nyine iyo tuvuze hi-fi nyine ni uburyo bagenda bashaka gusobanura nyine ko ijwi ari ryiza cyane cyangwa se nyine ari ijwi rimeze nk'aho nyine ibintu uri kumva biri n'aho ngaho nyirizina. Ni ubushobozi nyine bw'iradiyo bwo kuba yabyara amajwi ariko ameze nk'ari naturel, nk'aho atari kuva muri speaker, ukumva nyine ari ijwi. Niba ari nk'inyoni ivuze ukagira nyine ni nk'inyoni wumvishe mu ishyamba. Rero urumva nyine ibyo nibyo bita hi-fi system, ni uburyo bw'isanisha ry'amajwi ari gusohoka muri speaker na naturel. Rero izi radiyo byibuze kuva ku 250 kuzamura, amaradiyo menshi turasanga n'ubundi aba yifitemo kano ga power supply, ariko kaba ari aga power supply ka designinze neza gakomeye, kandi zikaba ari radiyo zigira amajwi meza cyane. Nk'ubu ngubu niba wowe warutunze iradiyo y'ibihumbi 150 ukabasha kuba nyine ukawucuranga ukavuga ati kabisa mfite iradiyo. Nk'ubu ndamutse mwumvishije wenda nk'ahantu iyi radiyo yavugiye, iyi radiyo wenda tubare y'ibihumbi 350, wenda tubare urugero wenda ni mu bwoko bw'amahome theater. Iyi radiyo ndamutse nyikumvishije, amahirwe menshi ni uko iyo radiyo ufite wahita uyigurisha ugatangira gusevingira iyi ngiyi ngo uzayigure. Ariko nyine karite z'amajwi ziba zitandukanye cyane cyane, ariko ari naho duhita dutangira kugereranya. Wenda uramutse ufite wenda iradiyo irimo kano ga power supply y'ibihumbi 50 by'amanyarwanda, warangiza nanone ukayicurangira ahantu hamwe n'ufite iyi radiyo y'ibihumbi 150 by'amanyarwanda irimo transfo, nanone wowe utunze iyi ngiyi itagira aga transfo, wahita uyibika ugatangira gusevingira iyi igira transfo. Urumva ibintu by'amaradiyo biba bigiye bitandukanye kuri karite y'amajwi bitewe igiciro n'ukuntu zikoze. Urabona iyi ngiyi nta transfo igira ariko irahendutse, mu gihe iyi ngiyi nta transfo igira ariko irahenze. Bisobanuye iki? Karite y'amajwi isohora. Niyo kintu hano bagenda bareberaho cyane kugira ngo babashe kuba bagira ngo iyi radiyo yacu izagurishwa gute cyangwa se izaba ihagaze ku kihe giciro bitewe na karite ifite n'amajwi ibasha kuba yasohora uburyo agiye ameze. Rero n'ugereza aha ngaha iyi video uri umuntu w'ingenzi cyane, tugane kuri Titan Menya TV, nuturakana subscribe yikande, ukore like, ukore na share, kuko no se buza nkwasangira ubumenyi bundi duhuza ubutaha. Ciao.